Kandi twongeye kubaha ikaze kuri Trade News aho tugenda tubagezaho amakuru aba ari kuvugwa hirya no hino mu bitangazamakuru nk'uko tubimenyereye cyangwa se nk'uko dusanzwe tubibagezaho hirya no hino biba biri kuvugwa cyangwa se biba bigezweho muri showbiz. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku gitaramo cya Israel Mbonyi cyaranze Noheli, igitaramo cya Noheli cyabaye kuri 25/12/2024 aho cyatangiye ku isaha ya saa moya n'igice zuzuye. Ni igitaramo rero cyaranzwemo udushya twishi, ni igitaramo cyaranzwemo ibikorwa byinshi, ni igitaramo Israel Mbonyi nk'umuhanzi wa gospel hano mu Rwanda ukunzwe n'abakunzi batari bake cyangwa se n'abantu batari bake biganjemo igitsina gore, ariko bitavuze ko n'igitsina gabo nacyo kitamwitayeho cyangwa se kitamukunze, kuko akenshi uko turagenda tureba mu mafoto uburyo igitaramo cyagiye cyitabirwa biragaragara ko rwose ku mpande zombi zari zihari kandi zabyereye zabyishimiye. Rero icyo ngusabye nuko utacikwa cyangwa se aribwo bwa mbere ukigera hano kuri Trade News, icyo tugusaba no gukanda subscribe ubundi kugira ngo tujye tukugezaho amakuru bari kuvugwa hirya no hino ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye biri kwandika ndetse no hirya no hino ku isi no mu biyaga bigari hose, tukagera tukakubwira amakuru abagenda ahavugwa. Rero icyo usabwa nyine nk'uko twe tumaje kubivuga, ukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo tujye tujya tubana no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye bizajya bigenda bicana kuri Trade News. Ni amakuru rero tugenda dusoma ava ku binyamakuru bigiye bitandukanye biba biri kwandika hirya no hino, aho ubu tugiye kugaruka ku muhanzi Israel Mbonyi, ibyaranze igitaramo cyabayemo udushya twishi, igitaramo cyitabiriwe n'abantu batari bakeya, igitaramo cyitabiriwe ndetse na Minisitiri tuzi nka Minisitiri Olivier Nduhungirehe ndetse na mushikiwe nawe Nduhungirehe nawe akaba yarakitabiriye. Rero icyo tugusaba nuko utacikwa, nuko wareba ino video ukayirangiza. Inkunga yawe ikomeye tuba dukeneye ni subscribe ndetse no kwandika igitekerezo kugira ngo tujye turushaho kugira imbaraga zo gukora ibintu byinshi bitandukanye. Rero muri iki gitondo tubanze kubasuza kandi tubaragiza Imana yo ya rurema, kandi tubifuriza umwaka mushya muhire, kuzawusoza amahoro mukawusozanya n'imiryango yanyu, kandi umwaka tugiye gutangira ukazarangwamo ibyiza byinshi no gukemura byinshi bitagiye bikemuka mu buzima bwanyu. Nka Trade News rero nk'umuryango wemeje kujya bagezaho amakuru agiye atandukanye nk'uko twabikomojeho ubushize. Bwa mbere mu nkuru twakoze nuko byatangajwe ko cyangwa se Israel yatangaje ko igitaramo cye kizaberamo hagati muri Beka Arena, nk'uko nango yagikoreye nk'aho abandi stage zabaga, ahubwo stage yari yamanuwe ijyagana hasi mu kibuga cya Beka Arena kugira ngo buri muntu wese uzaba waje mu gitaramo azabashe kugikurikirana. Umuhanzi rero uririmba indirimbo za gospel zo kuramya no guhimbaza Israel Mbonyi yatanze Noheli yuzuye kabisa, yatanze Noheli ishyitse, yatanze Noheli y'ibyishimo ku bakunzi be by'umwihariko bamukunda ndetse bakunda n'indirimbo ze muri rusange zo kuramya no guhimbaza. Umuhanzi urimba rero indirimbo za gospel kuramya no guhimbaza Imana, Mbonyi cyambu Israel cyangwa se Israel Mbonyi nkuko benshi bakunda kumwita ngo ni Mbonyi cyambu Israel, ariko amazina ye nyakuri ni Israel Mbonyi. Yongeye kwerekana ko ari umwe mu bakomeye mu Rwanda rufite anyura abatari bake. Igitaramo cye cyabereye muri Beka Arena kiswe Icyambu Live Concert ya gatatu, concert 3, cyabereye muri Beka Arena ku 25 Ukuboza 2024. Iki gitaramo cyari cyitabiriwe n'abasaga ibihumbi 10 bari buzuye Beka Arena, kuko hari n'abari bahagaze hafi y'urubyiniro. Nk'uko twabibabwiye nyine hagombaga kugira n'abahagarara hafi y'urubyiniro, kuko nk'uko twabivuze haraguru urubyiniro rwe rwamanuwe rwagiye mu kibuga hagati. Abagera muri Beka Arena ngira ngo murabizi neza, ngira ngo murabisobanukiwe cyangwa se murahazi iyo tuvuze ngo ku rubyiniro hasi mu kibuga muhita mubyumva nk'abantu mujya mugera muri Beka Arena.
Israel Mbonyi yageze ku rubyiniro saa 1:39 ahava saa 6:2 mu gihe abantu benshi bari bakinyotewe ndetse bafite imbaraga zo kubyina. Cyari igitaramo cy'amateka, cyari igitaramo cyishimiwe n'abantu batari bake, urubyiruko ndetse n'abasaza. Uko muragenda mubibona ku mafoto bari bitabiriye rwose, wabonaga ko ari ibintu bishimishije. Mu masaha arenga 4 Mbonyi Israel yaririmbye indirimbo nyinshi zirimo izikunzwe ndetse zizwi na benshi, yongeraho n'izindi nshya ziri kuri alubumu ye ya 4 yise Ndi Ubuhamya Bwigendera. Iyo ni alubumu, ariko ni alubumu agiye kurocinga muri iyi minsi, ntabwo irasohoka, ariko akaba yarabasogonyejeho ku ndirimbo zizaba ziyigize. Saa 6:01 rero igitaramo cyambukiranyije umunsi. Abitabiriye igitaramo cya Israel Mbonyi Icyambu Live Concert 3 bari bafite umurindi udasanzwe muri Beka Arena, ubwo uyu muhanzi yari ageze ku ndirimbo iri mu zikunzwe na benshi, hari ubuzima. Hari ubuzima iyelelele, ngira ngo iyo ndirimbo murayizi. Abatabiriye igitaramo cya bose bagaragaje umurindi udasanzwe, basimbukira rimwe kuva indirimbo igitangira kugeza irangiye. Bitewe nuko abitabiriye icyo gitaramo bari benshi, umurindi wabo wawumvagaho wicaye ku buryo washoboraga kwikanga ko hari umutingito ubateye cyangwa ikindi kibaye. Iyo ndirimbo niyo yosoje igitaramo Icyambu Live Concert 3 cya 2024 saa 6 zuzuye zirenga 2, abantu bagifite imbaraga zo kubyina. Ariko Israel Mbonyi abashimira ko bitabiriye ari benshi, avuga ko amasaha yagiye arasezera. Ngira ngo muri kubyumva uburyo igitaramo cyari kimeze. Tugiye kubereka amafoto amwe n'amwe n'uburyo indirimbo hari ubuzima, uburyo yari yishimiye. Byari ibintu byiza kandi ibintu bishimishije, ibintu biryoheye amaso. Ngira ngo muri kubibona ku mafoto agiye atandukanye igihe cyagiye gifata, ubona ko banezerewe, bishimye ndetse banezerewe cyane no kuramya no guhimbaza. Aya namwe mu mafoto yagiye afatwa n'igihe ubwo haririmbwaga indirimbo Hari Ubuzima. Dukomeza rero kubashyashya dukanda subscribe, tukanda kunzogera dufungura nyine kugira ngo notification mu makuru tuzaducisha hano kuri Trade News, amakuru abayizewe, amakuru abatarimo ibihuha na bito, amakuru akwinjiza mu nkuru ya nyayo cyangwa se mu nkuru iba igezweho iri kuvugwa hirya no hino ku bitangazamakuru biba bigiye bitandukanye byandika hano ku isi dutuye. Ikino ni igitaramo cy'umuhanzi ukunzwe cyane, udakunzwe cyane hano mu Rwanda, ahubwo akunzwe muri East Africa ndetse no hirya no hino, nk'uko mwagiye mubibona aho yagiye akorera ibitaramo byinshi. Ari muri Canada, Ethiopia, ahantu hose ari muri Afurika ndetse no ku mugabane w'Uburayi. Ndakeka yaragiye ahakorera ibitaramo bigiye bitandukanye. Tugomeza rero kubereka uburyo amafoto yagiye afatwa n'igihe.com, hari nayo dukesha iyi nkuru, yagiye yandika cyangwa se yaprodinga kuri platform yayo. Ngira ngo muri kubibona uburyo igitaramo cyari kimeze, uburyo cyari kimeze neza rwose, cyitabiriwe n'abatari bake, cyitabiriwe n'imbaga y'abantu. Aha ni Israel Mbonyi ari ku rubyiniro. Ku 5:48 Mbonyi yashimiye Minisitiri Nduhungirehe, yizeza ko azataramira muri Stade Amahoro. Umuhanzi Israel Mbonyi yashimiye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambassadeur Olivier Nduhungirehe witabiriye igitaramo cye ari hamwe na mushiki we Maria Nduhungirehe. Mbonyi yavuze ko Minisitiri Ambassadeur Nduhungirehe ari we wamusabye ko yakorera igitaramo muri Stade Amahoro ivuguruye, aho kuri ubu yahawe ubushobozi bwo kwakira abantu 45,000 bicaye neza. Ngo bivuze ko bashobora no kurenga
bashobora no kugera no mu bihumbi 50. Ati niwe wansabye ko nakorera igitaramo muri stade Amahoro kandi nizeye ko bizaba. Kuba Israel Mbonyi akoreye igitaramo cye cyiswe Icyambu Live Concert 3 muri Beka Arena inshuro 3 zitandukanye kandi akayuzuza, biragaragaza ko ari umwe mu bahanzi bashobora gukorera muri stade Amahoro nubwo ariyo yakira abantu bari benshi muri hano mu Rwanda. Ngira ngo murabona ko na Minisitiri Olivier Nduhungire nawe yari yitabiriye igitaramo, yabukereye rwose, ubona ko akanyamuneza ku maso kari kugaragara. Saa 5:40 indirimbo Icyambu yatanze ibyishimo bisendereye. Icyambu yambereye icyambu maze nanjye amindura icyambu angira umurobyi w'abantu. Ayo ni amwe mu magambo ari mu ndirimbo ya Israel Mbonyi yise Icyambu. Ubwo yari ageze ku iyi ndirimbo yanitiriwe iki gitaramo ngarukamwaka Icyambu Live Concert 3 yatanze ibyishimo bisendereye. Nyuma yo kuyiririmba nawe ikarangira, abakunzi be bahise bongera batera hejuru muri aya magambo agize iyo ndirimbo basaba ko yongera gusubiramo inyikirizo yayo. Saa 5:35 Mbonyi Israel yongeye gushimira ko ari umuhanzi ukomeye. Ntabwo ari buri muhanzi wese wakora igitaramo cye wenyine ngo amare amasaha arenga 4 ku rubyiniro kandi nta ndirimbo n'imwe asubiramo. Israel Mbonyi niwe umwe mu bakora ibyo mu Rwanda, aho ashobora kumara amasaha arenga 4 aririmba nta ndirimbo asubiramo kandi abo yataramiye batigeze bamurambirwa. Uburyo Mbonyi Israel abasha kumara umwanya munini aririmba indirimbo ze zinyuranye bishimangira ko ari umwe mu bahanzi bakomeye u Rwanda rufite. Bishobora kugorana mu gihe wahabwa inshingano yo guhitamo indirimbo yahagurukije abantu cyane muri iki gitaramo, kuko indirimbo ze nyinshi zaririmbwe abitabiriye igitaramo cye bahagurukaga bakamufasha kwiririmba. Uretse kugira indirimbo nyinshi zishobora gufasha umuhanzi kumara umwanya ungana utyo ku rubyiniro, binasaba ubuhanga mu miririmbire cyane ko aba aririmba bamucurangira ibyitwa live. Ndagira urabona Israel Mbonyi ku rubyiniro ko byari ibintu bishimishije, ndetse urabona ko yari yambaye neza rwose yabukereye. Saa 5:25 Mbonyi atanze Noheli isendere cyangwa se Noheli yuzuye ibyishimo, Noheli y'amateka, Noheli ya 2024, Noheli itazongera kugaruka mu buzima bw'abantu ariko ikaba ibasigiye ibyishimo bikomeye. Ubwo ndavuga kubitabira igitaramo cya Israel Mbonyi cyiswe Icyambu Live Concert 3 buri tariki ya 25 Ukuboza. Abemera Yezu cyangwa se Yesu nk'umwami n'umukiza bizihiza umunsi mukuru wa Noheli, bikabaho ivuka rye. Mu gitondo cyo kuri uwo munsi amatorero yizihiza Noheli yerekeza mu misa zo gushima no guhimbaza Imana yemeye gutanga umwana wayo ngo apfire abari mu isi nk'uko babivuga. Israel Mbonyi yahisemo ko igitaramo cye cy'Icyambu Live Concert kizajya kiba ku mugoroba wo kuri uwo munsi, aho abakristu baba bari mu byishimo by'umunsi mukuru no kwegereza gusoza umwaka. Abitabiriye igitaramo cyahabaye cya Noheli yabahaye Noheli yuzuye binyuze mu ndirimbo ze, kuko hafi ya zose zaririmbwe. Rwose byari byishimiwe. Ngira ngo ku mafoto uri kubona abantu uburyo bari buzuye akanyamuneza, ubwuzu ndetse n'urukundo rw'umuhanzi rwose wari wabataramiye kuri 25 z'ukwa 12 2024, aho abo yabagejejeho rwose Noheli cyangwa se umunsi mukuru wizihizwa kwivuka ry'umukiza Yezu cyangwa se Yesu bitewe nuko wizera. Ngira ngo amafoto muri kubona uburyo rwose bari bizihiwe bameze neza.
byari bimeze neza rwose, ngira ngo urimo urabibona. Byari ibyishimo ku itariki 25 z'ukwa 12 2024 rwose kubitabira igitaramo cy'umuhanzi ukunzwe cyane uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza ari we Israel Mbonyi. Ngira ngo muri kubona ku mafoto buryo abantu rwose bari bizihiwe bameze neza, ibihumbi 10 birenga byuzuye BK Arena, bivuga ko abantu bari begeranye bitangaje cyangwa se bari begeranye bikomeye ku buryo buri muntu wese wari witabiriye hano igitaramo yahavuye rwose anezerewe ku mutima avuga ati akanjye nahatanze nango kapfuye ubusa. Ku mafaranga ari yose watanze rwose urabona ko yabahaye Noheli yuzuye, umuhanzi dukunda cyane muri gospel ari we Israel Mbonyi watanze Noheli isendereye kandi yuzuye. Ngira ngo murabona ko BK Arena rwose yari yakubise yuzuye, kubona aho wakwicara rwose ari ingorabahizi kuko ari intebe zaruzuye n'abahagarara barahagarara. Ngira ngo uri kubibona ko no mu bihugu bigiye bitandukanye nka Uganda nabo bari bitabiriye, biravuga ko n'u Burundi na Amerika byose bari bitabiriye iki gitaramo gisoza uyu mwaka wa Noheli. Bivuga ko nyine abari Noheli itazagaruka kuri uwo mwaka ariko izajya igenda ihererekanywa mu yindi myaka. Israel Mbonyi yatanze Noheli yuzuye rwose kuri 25 ku bakunzi bakunda indirimbo ze muri rusange. Byari bitangaje kandi byari biteye ubwuzu ndetse biteye n'akanyamuneza ku mitima y'abitabiriye igitaramo cy'umuhanzi wa gospel ari we Israel Mbonyi. Saa 5:12 nibwo igitaramo gitangiye. Israel Mbonyi weretswe urukundo n'abakunzi be, yababwiye ko aribwo igitaramo gitangiye, abasaba gukomeza kumutera imbaraga nk'uko bakomeje kubikora. Uyu muhanzi yageze ku rubyiniro saa 1:15 kandi kuva icyo gihe yafashemo iminota 15 yonyine yo kuruka. Nyuma y'amasaha 3 arenga ataramira abatari bake, icyo gitaramo Mbonyi yabwiye abakitabiriye ko aribwo gitangiye. Ati ubu nibwo igitaramo gitangiye rero. Yahisemo aririmba indirimbo ye yise Jambo, abakunzi be bakomeza gufatanya kuyiririmba kugeza irangiye. Saa 5:07 ibintu byahinduye isura muri BK Arena. Iki gitaramo cyagombaga gusozwa saa 5 zuzuye ariko zirenzeho iminota ubona abantu bakomeje kwishima n'umuhanzi Israel Mbonyi. Yageze ku ndirimbo ye yise Baho, ibintu bihindura isura muri BK Arena, aho abakunzi be bamutije umurindi, bamwe bitera hejuru mu majwi arenga nk'uko babikoraga ku zindi ndirimbo zabanje bafatanyije nawe kuyiririmba, ariko ubona ko bongeye kugira imbaraga n'ubushake bwo kuririmba nk'aho aribwo igitaramo gitangiye. Israel Mbonyi yagaragaje ko ibihe byiza arimo muri iyi minsi nta gitekerezo yigeze abigiraho, ahubwo ko ari ubuhamya bukomeye bw'Imana. Yavuze ko nubwo yumvaga ko azakorera Imana atigeze atekereza ko azagera ku rwego nk'urwo ariho uyu munsi. Yashimiye abantu bakomeje kugira uruhare mu iterambere ry'umuziki we, barimo producer we wa mbere bakoranye indirimbo yatangiriyeho, uwamuguriye gitari ye ya mbere n'abandi batandukanye. Yashimiye kandi umushumba mukuru w'itorero rya ADEPR Ndayizeye Isayi uri mu bihumbi byitabiriye iki gitaramo. Saa 5:40 abantu baracyanyotewe cyane. Nibyo Israel Mbonyi agiye kumara amasaha 3 n'igice aririmba. Abakunzi be baracyanyotewe no gukomeza kumva indirimbo ze no gutaramirwa n'uyu muhanzi. Bitandukanye nuko ku bindi bitaramo bikunze kugenda aho bijya kwegereza umusozo abantu batangiye gutaha. Abatabiriye igitaramo Live Concert 3 bo bakomeje kugaragaza inyota bafite zo kumva indirimbo z'umuhanzi Israel Mbonyi. Uretse inyota yo kumva umuhanzi,
ubataramiye bakomeje no kumutiza umurindi aho bari gufatanya nawe kuririmba mu ndirimbo nyinshi zo kuramya. Imyaka 10 irashize Mbonyi asohoye alubumu ye ya mbere. Israel Mbonyi yabwiye abitabiriye igitaramo cye ko afite ubuhamya bwinshi bujyanye nuko imyaka 10 ishize asohoye alubumu ye ya mbere. Yavuze ko ari nayo mpamvu yahisemo kwita alubumu ye ya kane Ndi Ubuhamya Bugenda. Nk'uko mu myaka ishize habaye ibintu byinshi kandi byiza byahinduye ubuzima bwe. Muri iyi myaka 10 Mbonyi yabashije gukora alubumu ze 3 zirimo niyo yamurikiye muri iki gitaramo. Yakomeje kandi indirimbo ye yise Nzaririmba yongeye gutuma abitabiriye igitaramo cye bahaguruka bafatanya kuyiririmba guhera ku gitero cya mbere kugeza ku gitero cya nyuma. Saa 4:10 Mbonyi asabye abakunzi be kuzashyigikira Joyeux Celebration ifite igitaramo muri Beka Arena. Israel Mbonyi yaririmbye indirimbo bitunguranye y'umuhanzi Gentil Misigaro, yongera kwibutsa abantu ko uyu muhanzi wanitabiriye iki gitaramo cye cy'icyumweru tariki ya 29 Ukuboza 2024 azataramira muri Beka Arena. Icyo gitaramo cyatumiwemo korali yo muri Afrika y'Epfo yitwa Joyeux Celebrations. Mbonyi yasabye abakunzi be kuzayishyigikira icyo gitaramo nk'uko bamushyigikira buzuza Beka Arena ikaba yuzuye, aho mu myanya yicarwamo uko ari 10,000 abantu yari yashize. Ati ku cyumweru nkaha hazabera igitaramo cya Gentil Misigaro, ari naho nawe afite igitaramo hamwe na Joyeux Celebration. Muzabashyigikire nk'uko mushyigikira. Ngira ngo muri kubibona yaririmbye indirimbo ya Gentil Misigaro rwose aratungurana, abantu birabatungura cyane. Saa 5:05 Beka Arena yongeye gushyuha nyuma yo kuririmba indirimbo zigenda gake kandi zari nshya mu matwi y'abakunzi be. Israel Mbonyi yongeye gushyushya abitabira igitaramo cye mu ndirimbo ye yise Number 1. Iyi ndirimbo iri mu zigize alubumu ye ya mbere. Yongeye guhagurutsa abakunzi b'uyu muhanzi bari bakonje bagahitamo kwicara. Indirimbo Number 1 niyo yitiriwe alubumu ye ya mbere yashyize hanze muri 2014 mbere yuko amurika alubumu ye ya kabiri yise Inashyo yasohoye muri 2017. Ngira ngo muri kumubona kuri stage uburyo yahise yongera guhagurutsa abantu bakamufasha kuririmba. Ngira ngo muri kubibona ko abantu bongeye guhaguruka aho bari bakonje, bahisemo kongera kwicara. Saa 3:45 Israel Mbonyi yahinduye imyenda. Nyuma y'iminota 15 Apotre Mignone yigisha ijambo ry'Imana, Israel Mbonyi yagarutse ku rubyiniro yahinduye imyenda yari yambaye. Uyu muhanzi wari wambaye imyenda y'umukara kuri ubu yahinduye yambara ishati y'umweru, ipantaro y'ubururu n'inkweto z'umweru. Yahise yinjira ku ndirimbo ze zitandukanye ziri mu Giswahili ndetse n'iri mu Cyongereza yise There Is A Way. Indirimbo ari kuririmba ziratuje cyane ku buryo byatumye Beka Arena yongera gukonja, kuko abitabiriye igitaramo bamwe bahisemo kuba bicaye ngo bazigame imbaraga ku ndirimbo zikiri inyuma.
cya gitaramo giteye ibyishimo, cya gitaramo giteye ubwuzu, ngira ngo muri kubona ku mafoto uburyo cye cyakubise cyuzuye hafi no kumwegera ku rubyiniro. Ni umuhanzi rero w'amateka, ni umuhanzi ugaragaza imbaraga zikomeye cyane, ni umuhanzi ugaragaza ibyishimo ku bakunzi bamukurikirana, ndetse bikagaragarira n'uburyo bagenda bitabira ibitaramo bye. Ngira ngo muri kubibona ku bitaramo bigiye bitandukanye yagiye akorera hano muri BK Arena ubwo bagendaga bayuza. Tubashimira kuri mwe mwakurikiye Trade News, ndetse dushimira namwe mwese muba mugaragaza ko mushyigikiye ibikorwa Trade News igenda ibagezaho byo kujya ibagezaho amakuru agiye atandukanye abari kuvugwa hirya no hino mu bitangaza makuru. Ni igitaramo rero cyabaye mu masaha menshi tutavuga aka kanya ngo tuyasoze, ahubwo uko tuzajya tugenda tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye, tuzajya tugenda nabyo tubikomozaho kugira ngo nawe utaragiye muri iki gitaramo uzisange cyangwa se wiyumve ko umuhanzi ukunze cyane mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza hano mu Rwanda aba ari kubica bigacika hirya no hino, cyangwa se aho aba yagiye ataramira hose, tuko tubigenda tubigezaho 5 kuri 5. N'inkunga yawe rero tugusaba no kwakanda subscribe kugira ngo nandi makuru atazajya gucika tuzajya tubagezaho, ahubwo ujye uba uwa mbere mu kuyabona. Aha rero dusoreje iki kiganiro twabateguriye ku gitaramo cyabagejejeho cya Israel Mbonyi cyabereye muri BK Arena ku itariki ya 25 z'Ukuboza 2024, aho yataramiye abantu ku munsi mukuru w'ivuka ry'umukiza Yezu Kristo, cyangwa se Yesu Kristo bitewe nuko ugira imyemerere itandukanye. Rero tubashimira mwebwe mukurikirana iki kiganiro kugeza kirangiye, tubashimira ko rwose muri abantu bakomeye cyane, tubizeza yuko no mu bindi biganiro turagenda tubagezaho uburyo iki gitaramo cyagiye cyitabirwa n'abatari bake muri BK Arena. Ariko ntabwo twasoza iki kiganiro tutabagejejeho ibyo Apotre Mignone Kabera yakiriwe ku rubyiniro, yemeza ko Imana yagize Mbonyi farumasi ikwiriye. Umuyobozi w'umuryango Women Foundation Ministries Apotre Alice Mignone Kabera yahamagawe na Israel Mbonyi ku rubyiniro kugira ngo agire icyo avuga nk'umwe mu bagize uruhare mu muziki we. Apotre Mignone Alice akigera ku rubyiniro yinjiriye ku ndirimbo yo mu gitambo cyo guhimbaza Imana, yagaragaje ko Mbonyi Imana yamugize itabaza yifashisha ijambo riri muri Yohana 5:35 havuga ko yari itabaza ryaka kandi rimurika. Yagize ati turashima Imana ko kubwawe Imana yaguhaye ikagushoboza munyemerere twese nk'abakunzi be nanjye ndiwe tumushyigikire birushijeho. Yavuze ko nubwo Mbonyi yize ibirebana na farumasi, ariko Imana yabonye ko ikwiriye kumushyiramo umuti uhembura imitima y'abamwumva binyuze mu ndirimbo. Yagaragaje ko Imana yahaye impano Israel Mbonyi yamuhinduye farumasi y'ukuri, kandi yomora imitima ikiza abizeza binyuze mu ndirimbo ze zikunzwe n'abatari bake. Ngira ngo muri kumubona Mignone, muri kumubona ku rubyiniro arimo vuga nuriya rwose, nuriya ngira ngo muri kumubona ku rubyiniro aho yari yakiriye ngo agire icyo agezaho abitabira igitaramo cya live concert 3 cya Israel Mbonyi. Ngira ngo rwose urabona ko ibintu byari bishimishije, abantu bicaye no hasi, imyanya yari yashize rwose, abantu biyicarira no hasi barambura udutenge, barambura utwo bari bazanye biyicarira hasi rwose, nk'ibintu bishimishije, igitaramo cyuzuye benshi muri BK Arena rwose. Ngira ngo muri kubibona umuhanzi mukunda aho yari ari kuri stage arimo ashimisha abatari bake. Ngira ngo muri kubibona kenshi twagiye tubinabibagezaho tunabateguza iki gitaramo hano kuri Trade News nk'uko twabibasezeranyije. Urabona ko amarira yari menshi, ibyishimo rwose by'amarira
urabona ko yari menshi ku bakunzi ba Israel Mbonyi, aho yari yabakoze ku mutima. Ngira ngo muri kubibona rwose. Tugushimira rero wowe ukomeje gukurikirana Trade News, aho tugushimira ko udahwema kugenda ukurikirana ibiganiro byacu, twongera tugusaba gukora subscribe ndetse no gukanda ku nzogera, ndetse no kugira igitekerezo watanga ku makuru tugenda tukugezaho kuko ari iby'ingenzi.